inshuti bakundwa, twongera gushima Imana yacu kubwo aka kanya iduha ibihe byiza, ndetse ikirusho ikaduha uyu munsi wera w'isabato, umunsi tuba tugomba guhugira intekerezo zacu tukazerekeza ku by'ijuru, iby'isi tukabitera umugongo. aricyo Imana ibishaka kutwereka, itwigisha ko ngo iyi si ntabwo ari iyacu, n'ubwo bwose tuyibamo igihe kirekire twirukanka dushakisha imibereho, ariko ngo mu mvunane, mu bibazo tuba turimo muri iyi si, ishima ko uyu munsi nk'uyu nguyu ubaho kugira ngo twibutse iby'ijuru, twibutse ko hari ahandi idutegurira kugira ngo tuzahabe dutuje, imibabaro yo muri iyi si yose yarangiye. Ibyo bikaba ari ibintu byo guharanirwa. Nizo mpamvu ishima ko mu bihe nk'ibi ngibi abagaragu bayo bari mu mpande zitandukanye z'iyi si bahaguruka bakageza umucyo ku bandi bari hirya hino, ndetse muri ubwo buryo Imana itegura abagaragu bayo nk'uko twagiye tubibona. Abo bagaragu ikabejesha ijambo ryayo, maze nabo bakaba abatwara mucyo, bakagenda bamurikira abandi bababwira bati duhunge iyi si igiye kurimbuka. Ubwo rero bene data, ndagira ngo aka kanya nk'uko dusanzwe tukagira ntikatubera k'imfabusa, ahubwo twumve dufite ishyaka ryo gushaka gutera intambwe uko bwije uko bukeye, tugera mu nzira yo gukiranuka, kandi dufite ibyiringiro yuko Kristo azatuyobora kandi akatugeza aho haheza yaduteguriye. Ubwo rero ndagira ngo mbasabe mbere uko dutangira iki kigwa kiza gikurikira ibyo twabonye ubushize twabonye ukuntu Imana yakanguye abantu ku isi hose, itanga ikimenyetso cyatumaga bashobora gusobanukirwa. Icyo kimenyetso kikaba cyari ubutumwa buri mu byahishuwe igice cyawo cya 9:15, aho umugaragu w'Imana nawe wari wiganaga na wari amaze gusobanukirwa n'ubutumwa bwa Mirere, nawe yumva ko Kristo agiye kugaruka,
imana nawe ikamuyobora ikamwereka ukuntu uriya murongo w'ibyahisho igice cya 15 nawo wari umugabo afite amateka y'itorero ko hari ubuhanuzi bugomba kuzasohora. Ubwo buhanuzi bukaba bwarabaye mu guhanguka ku ngoma y'aba Ottomani, aricyo gihugu cya Turukiya ubu ngubu. Iyo ngoma mu guhanguka kwayo bikaba byaratumye isi yose nanone ikanguka, kubera ko yari ibonye ko hari ikintu gitangaza kibaye, kandi icyo gitangaza kikaba cyarakurikizaga uburyo kubigeraho gusobanukirwa n'ubu byabigubaye icyo gihe kuri iyo tariki ya 11 z'ukwa 8 mu 1840, yuko nanone ari uburyo Milere nawe yigishaga. Bikaba ari uburyo mbese tubwira ko ngo ubutumwa bwa Milere yigishaga, ubutumwa bwa marayika wa mbere, bwari buhawe ingufu, bwari butumye ko butitera abantu icyizere ku isi hose, bavuga ati bwa butumwa ko nibwo Kristo agiye kugaruka, twiga imwitegure. Ubwo rero ikibazo tugiye gukurikiraho, tugiye kureba uko hari ibibazo twagomba kwibaza, mbese mu yandi mahanga hirya hino byari bimeze bite muri kiriya gihe Milere yabaga ari kwiga cyangwa ari kwigisha. Mbese Imana yabikora yabiteguraga ite? Mbese ko ubutumwa bwa marayika wa mbere butubwira ngo wari ubutumwa bugomba gukwira isi yose, kandi ari ubutumwa Imana yari mbese hari abo hari uwo yaribwiye ngo wenda niwo ugomba kuzabubwiriza wenyine, cyangwa se nk'uko twabonye ko yateguye Milere muri Amerika, nabwo twareba niba mbese ni gute Imana yari yafashe uwo murimo yateguraga wa nyuma wari umeze ute. Turabiriraho mu mwanya, ndagira ngo bashishikarize kugira ngo dufate akanya rwose nanone tujye imbere y'intebe y'imbabazi, dutabaza ijoro rituye hafi, kugira ngo ibi byitwigirwa Satani ntadusahure, ahubwo bitugirira akamaro, tuzarushaho no kuzagenda dutera intambwe twunguka, ubwenge bwacu burushaho kugera ku rugero rukwiriye. Dutabaze rero ijoro ridutabarire, turi hafi n'abatucisha bugufi aho turi mu mpande zitandukanye, kugira ngo umwuka w'Imana Kristo abamarayika batacumi batube hafi. Data twese uri mu ijuru, uhimbazwe kubw'ibyiza n'urukundo tugirira. Mwami Imana yacu, tugarutse imbere y'ubwiza bwawe, turakutakambira kugira ngo ugumye guturana amaso y'impuhwe n'ibibazo, twakira uko turi, utweze Mwami, utwejeshe ijambo ryawe, uburyo twibwira buri gihe uko bukeye, kugira ngo imitima yacu ishobore gutungana, yakire ibyiza, maze ibibi tubitere kure cyane, tubitere umugongo, ahubwo duharanire gutera intambwe mu nzira yo gukiranuka. Data, aka kanya duhaye tuzi ko ari ak'igiciro gakomeye cyane, tuzi ko n'umwanzi nawe yahagurutse kugira ngo uyu mwanya ntutugirire akamaro. Turakuratse Data ngo tube hafi, uzutwigishe, ari wowe witegurira imitima yacu, kandi ari wowe uduhaye ibidukwiriye twese uko umutima akene yacu. Ndakwinginga Data kugira ngo mbe hafi, nyingere abamarayika bawe babe hafi. Data, intekerezo zanjye ntizibe arizo zitangarizwa abatwumva n'abazatwumva igihe kizakurikiraho, ahubwo iyo ijambo ryawe ryonyine ari ryo ritambuka, ari ryo rigira umumaro mu mitima yabo. Ndakwinginga ngo utuyobore akanya keza bagushyize imbere, twezwe nawe, ijambo ryawe ritugire umumaro. Mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo ngusaba nkwinginga, amen. Nk'uko rero nari maze kubibabwira, ndagira ngo icyo kibazo bimwe twagomba kuba kwibaza, niba ubutumwa bwa marayika wa mbere bwarahawe imbaraga. Ndagira ngo twongere twibukiranye yuko ubutumwa bwa marayika wa mbere, Milere yamaze kwiga ibyanditswe, yari yabonye yuko ari ubutumwa muri Daniyeli igice cya 8:14, aho yabonaga ko nyuma y'imyaka 2300 Kristo azagaruka, bukaba ari ubutumwa bwa marayika wa mbere. Ubutumwa bwa marayika wa mbere nanone, uwo mucyo akaba ari umucyo wari ugiye kujyana n'ubutumwa bwa marayika wa mbere, niko twabivuga. Niba ariyo mvugo yaba yoroshye kumvikana neza kugira ngo bitabacanga. Ahubwo none twakwibaza ngo
ubwo butumwa bwa marayika wa mbere tuzi, twabonye ko ngo ijambo ry'Imana tubona mu byahishuwe igice cyaho cya 14 umurongo wa 6 n'uwa 7, bavuga ngo mwubahe Imana muyihimbaze ku gihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. None bura butumwa nanone bwa Daniyeli igice cyaho cya 8 umurongo wa 14 nawo kavuga ngo nyuma y'imyaka 2300 ubuturo bwera buzezwa. Aho twagombye kubona ukuntu iyo mirongo ibiri ifitanye isano, kuko byose iragenda twerekeza kuri kirere cya nyuma, ku cyagiye cy'urubanza. Mwubahe Imana muyihimbaze ku gihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Noneho uriya butumwa none bukatubwira ngo Kristo agiye kugaruka. Ubwo ndagira ngo tuzabihuza, ariko n'ubundi tuzongera tuboneho n'ibindi bizagenda byiyongera kuko mu mwanya nk'uko tushobora kuza kwibona, nuko uriya butumwa Imana yari itanze bwo mu itangiriro, plutôt ko muri mu byahishuwe igice cya 14 uriya murongo wa 6 n'uwa 7, mwubahe Imana muyihimbaze ku gihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Tubona ko uriya butumwa ngo ari ubutumwa bwagomba kubwirwa amahanga yose, bukabwirwa indimi zose, ndetse bwari ubutumwa bukwirwa nko ku isi yose. None kimwe mu bibazo twagomba kwibaza nicyo kwibaza ngo mbese igihe Mireri yari ari muri Amerika, mbese mu mahanga yari ameze ate? Ko twabonye ko ubushize twabonye ko Imana yatanze ikimenyetso ku isi hose, ikimenyetso ndetse tunavuga ko cyari cyo gukangura cyangwa se cyo gukangura ayo mahanga yari hirya hino, kugira ngo yumve ko hari ubutumwa buri gutegurwa. None ikindi kandi none cyagombaga gukurikiraho twagombaga kubona nuko igihe ubwo butumwa bwabaga buduvuzwe gutyo kandi bugomba gukwira isi, twagombye kwibaza ngo mbese abandi bari bifashe bate. Twabonye ko muri mwaka w'1840 kuri kwezi kwa 8 ku itariki ya 11 aribwo Imana nanone yatanze ikimenyetso ku batuye isi, kibereka ko yuko hari ubwo butumwa ko bufite imbaraga. Mbese icyo gihe bari batari babwumva nabo, icyo gihe bwari butari bwabageraho. Tubyibazeho noneho tugiye kubibona neza, turabona ko uburyo Imana iyobora umurimo wayo, Imana yari yaragiye itegura abantu hirya hino, ndetse twabitekereza tubigereranya no kuri cya gihe cya Eliya. Eliya we yibwiraga ko ngo ari we wenyine, arataka avuga ati Mana urabona ko ibintu bikomeye, dore nsigaye njyenyine. Ariko Imana yari ifite abandi none yateguye hirya hino, nabo no kuko Imana yabwiye Eliya ati ntabwo ari we wenyine, hari abandi bantu 7,000 bitiza bipfukamira Abayari. Nubwo mutari ko bwakanya nibwo nk'ubwo buryo nanone bw'igihe cya Mireri, nubwo Mireri ubwo se ari muri Amerika ari kwiga, ari gusobanukirwa n'uwo mucyo, akaba ari we wabaye wagize gusobanukirwa n'uriya wa Daniyeli igice cya 8 umurongo wa 14. Ariko n'ahandi ku isi hirya hino hari abandi n'ubundi nabo babonaga ko hari ibindi bimenyetso bibereka ko hari ikintu koko kiri gutegurwa. Turaza kubona mwanya ukuntu abapasiteri bamwe cyane ndetse n'abapadiri ahantu mu mpande zose z'isi bari barahagurutse nabo Imana yaragiye basobanukirwa n'uko umurimo nawe Imana ko hari ikintu kiri gutegurwa, ariko bari bari kuyobora intekerezo zabo muri ukugaruka kwa Kristo. Reka tujye mbere turebe gatoya turebe ukuntu uwo murimo wari uhagurukiye icyarimwe hose.
ubutumwa bw'abamarayika batatu, ubwo marayika wa mbere ari we twabonye ko ari Mireri Imana yari ihagurukije, yari we yohereje abamarayika kugira ngo bamwigishe. Ariko icyo turi kubona nuko nanone icyo tugiye kureba nuko nanone no mu bindi bihande hari abandi yarahagurukije, ariko nyuma yaho tuzareba neza itandukaniro ryabaga riri muri abo bantu babaga barahagurukijwe impande hirya hino, kuko uburyo Imana itera iryo kangura, ariko n'ubundi bose hari aho ibigenda ibaganisha. Tuzabibona uko tuzagenda twigira imbere, ariko muri akanya turebe ukuntu ubutumwa bwose bwahagurukiye icyarimwe mu mpande zose z'isi. Ibi nubwo mu mpande zose z'isi ubutumwa bwarahagurukiye rimwe, ikangura rikomeye ryagombaga kubaho ritewe n'umucyo w'ubutumwa no kwamamaza ubutumwa bwa kugaruka kwa Kristo. Twabonye ko nanone muri kiriya gihe Mireri ari kwigisha, abantu bahagurwaga ari benshi cyane bakihana. Iryo kangura rikomeye mu by'idini ryagombaga kubaho ritewe no kwamamaza ubutumwa bwo kugaruka kwa Kristo, byavuzwe no mu bahanuzi bwo mu butumwa bwa marayika wa mbere wo mu byahishuwe biranabwiraga igice cya 14 kuri murongo wa 6 na 7 kugira ngo umwuka w'Imana muhimbaze ku gihe cyo gucira abantu urubanza gisoye. Uwo marayika aboneka aguruka aringanije ijuru, afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ngo abubwire abari mu isi no mu mahanga yose n'indimi zose n'amoko yose, avuga ijwi rirenga ati nimwubahe Imana muhimbaze, kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisoye. Muramye yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Ubwo ni bwo butumwa bwa marayika wa mbere. Ariko ubutumwa bwa marayika wa mbere nanone turabona n'ukuntu nanone buhura, kuko natangiraga mbibabwira, buhura nanone na buriya butumwa bwa Daniyeli igice cyawo cya 8:14, aho nanone batwereka ko ukugaruka kwa Kristo kuregereje. Mireri we ndetse yaravuga ati mu myaka 25 Kristo azaba agarutse. Mwubahe Imana muhimbaze ku gihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Ariko noneho Mireri we mu byo asobanura afata Daniyeli igice cya 8 umurongo wa 14, nawe noneho we nk'uko twabibonye, kubera ibintu bari baramenyereye barigishijwe, bakababwira ngo ubuturo isi ngo ubuturo bwera, ibyo ngibyo kandi nta shingiro byari bifite, uko byanditswe byaturuka ko uko nababwiye ushize mu Kuva igice cya 25 ku murongo wa 8 n'uwa 9, aho tubona ko ngo hari ubuturo. Mose yagombaga kubaka ubuturo bwo hano mu isi, ariko akurikiza ishusho y'ubuturo bwari buri mu ijuru. Ni ukuvuga ngo rero ntagera kimwe isi yigeze abo buturo, ahubwo muri iyi si hari ahantu Imana iba yiteguriye, ivuga ati ahangaha niho hashobora kuba hanjye, niho abandi bagomba kuba bari. Nk'uko none kuri kiriya gihe cya mbere, igihe Adamu yazaga mu isi, Adamu nawe Imana yari yamuteguriye muri Edeni, ahantu yari afite kuba yaba ari kugira ngo isi ntabwo yari yamuhaye ngo ari ayirukanamo yose. Reka tuzanye amagambo rero, tumaze kubona ko ikanguka ryo ngo ryari rikomeye ryagombaga kuba ku isi hose. Noneho ubu duhuje aya magambo nk'uko nababwiraga n'ubutumwa bwa Daniyeli igice cya 8:14, ubwo turi kubona neza yuko muri biriya butumwa n'ubundi bwa marayika wa mbere nuko bugiye kugenda bwose, hari ubutumwa bw'ibyahishuwe igice cya 14, ubutumwa bwa marayika wa mbere burajyana na buriya butumwa bwa Daniyeli igice cya 8:14. Abari kunkurikira uzankurikira kuri Zoom umwe ho muhagaragara yuko dufite kubereka ko hari nanone n'ibyahishuwe igice cya 10, ibyagatabo gatoya gafunguwe. Ibi nabyo tuzayibona uko tugenda twigira imbere muri ubutumwa bwa marayika batatu. Tuzabona iby'aka gatabo gatoya gafunguye isano gafitanye n'ubutumwa bwa Daniyeli igice cya 8:14, ndetse naho kongera bugahura n'ibyahishuwe igice cya 14. Ndetse ibi nabyo tuzabizirikane, kuko nyuma yaho tuzongera tubigarukeho.
tuzongera tubigarukeho nihangane gatoya tuzongera tubigarukeho turebe ukuntu ubu butumwa bwo mu Byahishuwe igice cya 14 ubu butumwa bwa Daniel igice cya 14 tuzareba no mu gihe cya nyuma yuko none hari undi butumwa none bujyanye nabwo burebana n'ibya bya Daniel. Tuzabona none Ibyahishuwe igice cya 10 dushobora guhuza none n'Ibyahishuwe igice cya 13, tukazongera tukazabona Ibyahishuwe 14 nanone bijyane n'Ibyahishuwe 18. Ibi tuzabibona nkuko nabwiye ko ubutumwa tugenda twiga aho buri kugenda butuganisha ubu turi kugenda tubona ibivumbikisho bizadufasha gusobanukirwa neza n'ubutumwa bw'Ibyahishuwe 18, kuko nabwiye ubutumwa bw'Ibyahishuwe 18 kuri benshi n'urujijo, kandi ngo Satani nibyo ashaka ko baba no kurujijo nk'urwo ngurwo, noneho bigatuma abantu badashobora kwitegura uko bikwiriye kugira ngo bazashobore kuzahangana n'ibihe bikomeye biri imbere yabo. Abari kumurikira kuri Zoom muri kubona ku itaburo ndi kubereka nuko noneho ubwo tugeze turi kureba ubutumwa guhabwa ingufu ku butumwa bw'Ibyahishuwe, ubutumwa bw'Ibyahishuwe 14, ubutumwa bwa marayika wa mbere ukuntu buri guhabwa imbaraga. Noneho tukaza kubona ko ubwo twabonye ko ihame Mireri yakoreshaga ryo kuvuga ngo umunsi uhanye n'umwaka, iryo hame nanone ari ryo witwa Josiah Rich yakoresheje ari kwiga Ibyahishuwe igice cya 15. Nabyo ariho nanone yabonaga kiriya kimenyetso cyabaye ku isi cyo guhanguka k'ubwami bw'aba Ottomani cyangwa se buriyo turi cyungu. Uguhanguka kwabwo bwabaye ku itariki ya 11 z'ukwa 8 mu 1840. Bire bikaba byari byahaye ingufu buriya butumwa kugira ngo ku isi yose nanone ko bugira imbaraga bemere ko ibyo bintu ko ubwo butumwa Daniel ubwo butumwa muri Daniel igice cya 14 bumye guhabwa imbaraga kuko bumve ko ari ubutumwa bw'iteka bufite icyo bugiye kumarira iyo vugurura ryari ritangiye. Ubutumwa bw'imbuzi yari gahunda igomba gukwira isi yose. Kuba umumarayika ari we uvuga ubwo butumwa bw'imbuzi bifite icyo bisobanuye. Ikoresheje ubutungane, ubwiza n'imbaraga by'intumwa mvajuru, Imana yanejejwe no kwerekana imiterere ihebuje y'umurimo ugomba kurangizwa n'ubwo butumwa, kimwe n'ububasha n'ubwiza bigomba kubuherekeza. Kuguruka kwa marayika aringanije ijuru, ijwi rirenga uwo muburo wavuganywe, n'uburyo wabwiwe abantu bose bari ku isi bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose, ni igihamya kigaragaza kwihuta kw'iyo gahunda yo kuvuga, yo gutanga ubwo butumwa, no kuba ari gahunda ikwiriye ku isi hose. Noneho twajya twibaza ngo niba iyo gahunda ari gukwira ku isi yose, ni gute noneho muri kiriya gihe cya Mireri byari bifashe bati kugaruka kwa Kristo kwigishirijwe icyarimwe mu bihugu byose. Ntabwo navuga ngo buri gihugu ariko twavuga ngo mu bihande byose bine by'isi uwo murimo wahagurukiye icyarimwe, nk'uko byagenze ku ivugurura rikomeye ryabayeho mu kinyejana cya 16. Ubwo tubwira kirage cya Baruteri, kirage cya Bazwingere, cyaba narivuze mu gihe cya Ruteri, cya Bazwingere, cya Calvin, abo bose muri kirage cyabo bari abagorozi b'abaprotestani bari kwanga inyigisho z'i Roma muri kirage cyabo, nk'uko no bahagurutse mu mpande zitandukanye batahambaje guhamagarana, ndetse ukabona bari mu bihabe hamwe bagamwe bitandukanye ariko bategeze bavuga mwene bahuye, ni ibintu bigiye hamwe.
nk'uko byagenze ku ivugurura rikomeye ryabayeho mu kinyejana cya 16. Ubutumwa bwamamaza kugaruka kwa Kristo bwigishirijwe icyarimwe mu bihugu bitandukanye byemeraga ubukristo. Mu Burayi no muri Amerika, abantu bafite kwizera kandi barangwaga n'umwuka wo gusenga bakanguriwe kwiga ubuhanuzi, kandi uko barushagaho gucukumbura ibyanditswe byahumetswe n'Imana, babonye igihamya kidashidikanywaho kuko iherezo rya byose ryegereje. Mu bihugu bitandukanye hari amatsinda y'abakristo aba ahantu hiherereye ahujwe gusa no kwiga Bibiliya, yageze aho yizera ko ukugaruka k'Umukiza kwegereje. Hari abantu, amatsinda y'abantu, uburyo twebwe twita ngo tuba muri groupe de maison, abantu bakaba bafite iryo shyaka ryo gushaka gusobanukirwa. Ni ukuvuga ngo ririya shyaka Mirere yagize, hari n'abandi nabo barigize aho bari mu matsinda abo hirya hino, ariko bakatubwira ko abo bantu bari bafite kwizera kandi barangwaga n'umwuka wo gusenga. Abo ngabo bakanguriye kwiga ubuhanuzi. Niyande bakanguriye kwiga ubuhanuzi? Twibuke b'abamarayika nanone bagiye basuraga bagendereraga Mirere. Abo bamarayika nibo nanone bashoboraga kwigisha, bashoboraga gusobanurira abo bose bari gushaka gusobanukirwa n'ibyo bihe barimo, kugira ngo babone ko hari ikitagera. Nibwo bakabona ko bakagera babona igihamya kidashidikanywaho yuko iherezo rya byose ryegereje. Hari abo bantu rero, hari nababwira mu bantu bamwe bahagurutse, hari uwitwa Dr. Joseph Wolf, uwo n'undi mubwirizabutumwa wari umeze nka Mirere, nako navuga ngo nawe uburyo yagize yasobanukiwe, nawe yakoze igihe cyo kwiga cyo gushaka gusobanukirwa, cyo kugira iryo shyaka ry'ubushake. Ndagira ngo yenda ndiba mubabwiraho gatoya, kuko ndumva byaba byiza yuko twasobanukirwa na gatoya. Hari yenda cyo byadufasha nitubone ngo kuri twabonye ku bya Mirere, ndabanyura muri makeya, yenda muzafata kandi kanya namwe mucukumbure, muzabona iby'umugabo nyine Dr. Joseph Wolf. Uyu mugabo akaba yari umuntu wavukiye mu muryango w'abantu boko navuga ngo babaga bafite ishyaka ry'Imana, ariko ni muri bandi bafite imyizerere y'Abayuda, babandi banze Kristo, ariko noneho bakaba bumva ko buri gihe cyose hari ikintu ari ubwoko bwatoranijwe, bakumva ko hagomba kugira ngo bagire iryo shyaka. Ibyo ndagira ngo nanone nimudazareba neza muzasanga ko ayo mashyaka ishyaka nk'iryo ngiryo n'ubundi ahantu henshi bararigira, ugasanga bamwe baravuze ati idini yanjye, itorero, badako baba babyita ngo ni itorero ryabo, kandi nibyo nita idini. Murakumva ahagaze ku idini cyangwa se ahagaze ku bintu yizera n'ibyo biduhe n'ijambo ry'Imana, ariko kubera ko iryo shyaka rifite bikamubata. Niko nanone uriya mu Dr. Joseph akiri umwana nawe niko byabaye nka bigendekere. Reka tubinyure muri makeya twihuta, abandi yenda ndumva bo tuzabashaka ikindi gihe. Nuko ngo muri mwaka w'1821 Wolf yatangiye kwamamaza ibyo kugaruka kwa Kristo. Mwibuke ko muri 1821 Mirere we twabonye ko yamaze kugera ku mwanzuro mu 1818, amaribwo yamaze gusobanukirwa na biriya by'imyaka 2300, ariko noneho ngo yongeye gufatira imyaka 5 agishidikanya. Muri iyo myaka 5 agishidikanya kuko byageze mu 1823 atari yumva mbese koko afite ibihamya nyabyo, kuko yaragiriye gushakisha agira ngo agire kwizera koko agira ibihamya koko bimushyigikira adashidikanya. Twabonye ko yatangiye yakoze yigishije bwa mbere mu 1831. Ni ukuvuga ngo imyaka
10 nyuma y'uko uyu Wolfe yari yaratangiye kwigisha. Mu mwaka w'1821, nyuma y'imyaka 3 Miller amaze kugera ku busobanuro bwe bw'ubuhanuzi bwerekeza ku gihe cy'urubanza, uwitwa Dogiteri Joseph Wolfe wari umubwirizabutumwa ku isi yose yatangiye kwamamaza ibyo kugaruka k'umukiza kwegereje. Wolfe yavukiye mu Budage, abyarwa n'ababyeyi b'Abayahudi. Se yari umwigisha w'idini ry'Abayuda. Ubwo yari akiri muto yaje kwemera ukuri kw'idini ya Gikristo. Yari umunyabwenge kandi yahoranaga inyota yo kumenya. Yari yaragiye atega amatwi ibiganiro byaberaga iwabo mu rugo rwa se abishishikariye, aho buri munsi Abayahudi bakundaga idini yabo bateraniraga kugira ngo bibukiranye ibyiringiro by'ubwoko bwabo bwari butegereje, ari byo ikuzo rya Mesiya wagombaga kuza, ndetse n'ibyo kubaturwa kwa Isirayeli. Bya bindi bahora bavuga bati Mesiya wacu azaza kandi Isirayeli natwe tuzabaturwa. Aricyo kintu ngo bumva ko urwa kwishyaka ryabo aho ryari riri, ibyo byiringiro babaga bafite, ariko kuba byibaza uko bizagenda, ariko nibyo tujya tuvuga ngo nibyo bari byiringiro bipfuye, kuko yari igihe bidahuye n'ijambo ry'Imana. Noneho turebe ukuntu uwo mwana byamugendekeye. Umunsi umwe ubwo yumvaga bavuga ibya Yesu w'i Nazareti, uwo muhungu yababajije uwo muntu uwo ari we. Bamusubije bati ni Umuyahudi wari ufite impano zitangaje, ariko kuko yiyitaga Mesiya byatumye urukiko rw'Abayahudi rumucira urubanza rwo gupfa. Aka kantu bakagobetse bavuga ngo uwo muntu w'Umuyahudi wari ufite impano zitangaje, ariko noneho wiyitaga Mesiya, nk'uko twabonye n'ubundi yazize, ngo byatumye urukiko rw'Abayahudi rumucira urubanza rwo gupfa. Uwo mwana bagateye mu gutwi. Uwo mwana yakomeje kubabaza ati kuki Yerusalemu yasenywe, kandi ni ukubera iki turi mu bubata? Se yaramusubije ati yewe erega nuko Abayahudi bishe abahanuzi. Nuko Abayahudi bishe abahanuzi. Uwo mwanya wa mwana yahise agira iki gitekerezo: bishoboka ko Yesu nawe yari umuhanuzi, kandi Abayahudi bamwishe nyamara ari umuziranenge. Murumva ubwo bushake ubwo mwana ahangaha n'umwana uri gushakisha, nongera bigira akarongo. Icyo gitekerezo cyakomeje kumuremerera ku buryo nubwo yarabujijwe kwinjira mu rusengero rw'Abakristo, inshuro nyinshi yajyaga akebereza hanze y'urusengero kugira ngo yumve ikibwirizwa. Muri bya bibazo yibazije, urumva kwibaza ibibazo byiza ko n'umuntu ushobora kuzabona ibisubizo byiza. Noneho ubwo yari amaze kubona yuko babandi n'ubundi nubwo ari ababyeyi be bose, ariko ibintu bari kwigisha biri kugenda bigaragaza yuko koko ibyo bakoze bitari bikwiriye, bishe abahanuzi, ndetse n'uwo Yesu nanone wishwe bavuga ngo yitaga mu Mesiya, ariko nawe umwana akabona ko uwo muntu ari umuziranenge, akabona ko n'uwo gushakisha ukuri, arabona ko abantu nabo bashobora kuba hari ibintu koko bidafututse bitameze neza. Bigamubino bikagira ati reka njye kumva n'abariya bitwa Abakristo numve ibyo babigisha. None ngo akagera ate kuko bamubuzaga kujya kwiga kuba yajya mu materaniro yabo, ahubwo none ngo rimwe na rimwe akajya akebereza, akajya hanze y'urusengero kugira ngo yumve ibyo bari kuvuga. Wumve iryo shyaka. Ndagira ngo icyo kintu buri wese nanjye kire mu gutwi, kandi nawe yibaze niba mbese nanjye ishyaka ryanjye ngira ishyaka nk'iri ngiri ryo gushaka kureba niba ibyo mbwirwa cyangwa ibyo nigishijwe, mbese ni ukureba niba amahame yanjye ashingiyeho ku ijambo ry'Imana by'ukuri. Reka noneho dukomeze twumve. Uwo mwana afite imyaka 7 yashishikarijwe no kumenya Mesiya uwo ari we. Ubwo yari afite imyaka 7 y'ubukuru gusa, ubwo yari afite imyaka 7 y'ubukuru gusa,
yaratiye umuturanyi wabo w'umukristo ari umusaza iby'insinzi ya Isirayeli izabaho igihe Mesiya azaba agarutse. Uwo mwana nawe urumva ko ibyo yari yabwiwe ariko ntaho ari afite kuba yabivana, ni ababyeyi babaga barimwigishije, ariko none nawe aravuga ati ariko reka mbwira uyu musaza ahubwo nawe mwereka ko rwose twebwe Abisirayeli dufite ikintu gikomeye cyane kizabaho ubwo Mesiya azaba agarutse. Agenda ashaka kubimwiratira. Uwo musaza yamubwiranye umutima mwiza ati mwana wanjye, ngiye kukubwira Mesiya nyakuri uwo ari we, ni Yesu w'i Nazareti, uwo abakurambere bawe babambye ku musaraba nk'uko bagenje abahanuzi ba kera. Aha, mwibuke ko hamwe rero baje kwibaza bavuga ati ariko si uwo muntu w'umuziranenge nawe ngo bamwishe bamuziza ngo nuko ari kwita Mesiya, ati noneho kandi ikindi ngo tukaba turi mu bubata kubera ko twishe ba sogokuru bacu bishe abahanuzi. Mbese uriya muntu nawe ntabwo ari umuziranenge yenda? Noneho hano uwo musaza nawe mubwiza umutima mwiza ati burya Yesu w'i Nazareti niwe Mesiya nyakuri, uwo abakurambere bawe babambye ku musaraba nk'uko bagenje abahanuzi ba kera. None aramubwira abanyavuga ati jya mu rugo maze usome igice cya 53 cya Yesaya, nibwo uzemera ko Yesu Kristo ari umwana w'Imana. Yesaya igice cya 53. Mbese iki hari icyo cyabitwibutsa? Yesaya igice cya 53, ubwo ya nkone y'Umunyetiyopiya yari ku ifarashi, yari ari gusoma iki gitabo, nayo yasomaga Yesaya 53. Uyu mwana rero bikuntu bishimishije, nawe ngo bidatinze yumva agize kwemera mu mutima we, yaratashye maze asoma ibyanditswe, atangazwa no kubona uburyo ibyanditswe byasohoye kuri Yesu w'i Nazareti. None se amagambo ya wa mukristo yaba yarayukuri? Atanya no kubyibazaho. Uwo mwana w'umuhungu yasabye se kumusobanurira ubwo buhanuzi, ariko guceceka kwa se no kumurebana igitsure bituma atinya kongera kumubaza kuri iyo ngingo. Uwo mwana urumva afite ikintu ari kwishakashakira kugira ngo asobanukirwe. Ikibazo kivutse noneho bigenze bite? Agiye kubaza se, aho kugira ngo isamu bimusobanurire, ahubwo ahise amurebanye igitsure, aramurakariye. Noneho umwana ahubwo nawe ahita kuvuga ati bya bintu koko birakomeye. Nyamara ibyo nta kindi byakoze uretse kumutera kurushaho kugira icyifuzo cyo kumenya ibiruseho ku idini ya Gikristo. Yaba twagiraga ishyaka nk'iry'uyu mwana, twagombye kujya twibaza tuti ibi bintu mbese koko twagombye kugira inyota yo gushaka kumva ukuraho uko ariko, kandi uko kuri ariko babikora nyine tubona duhuza twaguye n'ibyanditswe kuko twabibonye. Iryo shyaka nanone ryagaragaraga kuri abakristo b'Iboroya mu gice tubona mu byakozwe no mu gice cya 12:12. Tukagira iryo shyaka ryo kureba niba ibyo twigishwa cyangwa ibyo tubwirwa bihuye koko n'ijambo ry'Imana. Umuryango ufite imyizerere ya Kiyahudi yarererwagamo ntiwatumye abasha kugera ku bumenyi yashakaga. Agiye kubona agiye guhura n'inkomyi y'uko by'umuryango we, ariko ubwo yari amaze imyaka 11 y'ubukuru, ubwo nyuma y'imyaka 4 gusa yavuye mu rugo rw'ababyeyi be ajya kuba aho atandukanye n'umuryango we kugira ngo yishakire uko yakwiga ahitemo idini n'umurimo n'umuhamagaro w'ijambo ry'Imana. Amaze kugira imyaka 11
ariko ibintu sinzi ukuntu sinzi akantu kuki biri kujya kuza nka bijya guhura ngo murebe Kristo nawe afite imyaka 12 nibwo yagiye i Yerusalemu bwa mbere, ariko aribwo yagendaga nawe abaza abatambyi ati ibyo muri gukora ni ibiki. Abatambyi ntabwo bashobora kumusobanurira ibyo ari byo, kuko nabo bari baragenze bite, bari baribera abanyamihango, ibyo byose ntacyo bari basobanukiwe. Na n'ubu ikibazo nk'iki nayo kijya duhura nacyo, ugasanga abantu nabo babaza iby'ijambo ry'Imana, ukabaza ibyo bizera byo ari byo, baba ari n'ababigisha, ugasanga nabo ubwabo hari ibyo badashobora gusobanukira, ahubwo byabona bibayobeye bakarushaho kurakara, ntibabifite nuko bavuga bati koko yenda kandi dufata umwanya ngo dusuzume ibintu twumve ko byari byo. Nuko rero ubwo Wolof yatandukanye n'umuryango we, yatandukanye n'umuryango we kugira ngo ashobore yishakire uko yakwiga, ahitemo idini n'umuhamagaro we. Umuryango ufite imyizerere ya Kiyahudi yarerwagamo ndongo ntibatumye ashasha kugera ku bumenyi yashakaga, ariko ubwo yari amaze imyaka 11 y'ubukuru yavuye mu rugo rw'ababyeyi be ajya kubaho atandukanye n'umuryango we kugira ngo yishakire uko yakwiga, ahitemo idini n'uhanye n'umuhamagaro we. Yamaze igihe runaka abana na bene wabo b'Abayahudi, ariko bidatinze nabo baramwirukana bamuhora ko ari umuhakanyi w'imyizerere yabo. Ntabwo ari kubasomera ibyo kubasomera gusa, ahubwo nagira ngo twumve iyi experience, iyo mibereho ukuntu iyo ijambo ry'Imana aho rigishobora kutugeza. Ubwo noneho yarasigaye wenyine, nta mafaranga afite, byabaye ngombwa ko yishakira uko yabaho abana n'abantu bo batazi. Yagiye ajya hirya hino yiga abyitayeho, kandi akabona udufaranga two kumutunga adukuye mu kwigisha ururimi rw'Igiheburayo. Bitewe no guhindurwa n'umwigisha w'umugaturika, byatumye yemera imyizerere y'itorero ry'i Roma, maze agira umugambi wo kuzaba umuvugabutumwa, akajya kwigisha bene wabo b'Abayahudi. Twebweho turi aha ngaha noneho mwumva ngo yaravuze ati ubwo abitwa abakristo, abo bakristo ni bande? None hagiye muri bo bakristo bitwa b'i Roma. Ubwo iyo turi kubyumva nk'ubu ngubu, twebwe turi kubireba ubu ngubu, tuzi n'ibinyoma nanone byagiye byigishwa muri icyo gihe. Urumva nawe yarahungiye, tuvuga ngo yarahungiye ubwayi mu kigunda. Ariko none reka twumve icyo ngibyo byatumaga arushaho kugenda asobanukirwa. Kubera icyo gitekerezo yari afite, mu myaka mike yakurikiyeho yaje kujya gukomereza amashuri ye mu ishuri ry'i Roma ritegurira abantu kujya kwamamaza ukwizera kw'itorero gatolika mu bindi bihugu. Ariko aho ngaho ka kamenyero ke ko kuba umuntu wisanzuye mu gutanga ibitekerezo bye ndetse no kwihutira kuvuga, katumye bamufata nk'umuhakanyi. Yarwanyaga ibibi bikorwa n'itorero adaciye ku ruhande, kandi akabereka rwose ko hakenewe ivugurura. Urumva uko ari kugenda ari kwishakira, ari kwigira nawe, ahubwo ari kugenda areba mbese ibintu uko bihuye n'ijambo ry'Imana. Noneho aho ageze nka mu itorero ry'Abaroma, muri itorero rya Gatolika, naho atangiye kubona ibintu bidakwiriye, naho atangiye kubabwiriza ukuri, akavuga ati hari ibintu bidakwiriye bikeneye guhindurwa. Nubwo yabanje gufatwa neza n'abayobozi b'itorero ry'i Roma, ntibyamubujije kwirukanwa i Roma nyuma y'igihe gito. Akomeza kugenzurwa na Roma, agenda yimurirwa ahantu henshi kugeza igihe babonye ko bitagishobotse kumwemeza kuyoboka Roma. Babona ko batagishobora, babona ko uwo mwana wagumye kugenda wagiye akura mu buryo nk'ubwo, ko biragoye kugira ngo babe bamwemeza inyigisho zabo z'ibinyoma. Batangaje ko ari indakoreka, maze baramurekura agira umudendezo wo kujya aho yishakiye.
yafashe inzira yerekeza mu gihugu cy'Ubwongereza, kandi kubera ko yari afite imyizerere ya giprotesitanti yifatanya n'itorero ry'Ubwongereza. Amaze imyaka ibiri yiga mu mwaka w'1821 afata urugendo ajya kubwiriza ubutumwa. Mu 1821 ajya kubwiriza ubutumwa. Impamvu nshatse kubereka ibi ngibi, ndagira ngo mbereke iyi experience yanyuzemo, imibereho yanyuzemo, ukuntu nawe twabona ko yerejwe no murimo we yari yanyuze mu mibereho koko yatumaga Imana nayo kugenda imweza, imigenda imwereka umucyo, uko umucyo yamuhaga waho igihe yaragezemo. Turabona iriya buryo yanyuzemo, ntabwo ari ukuvuga ngo yabivuze kubera ko Mirelle nawe yabaga yabivuze. Oya, nawe turabona ko nawe yagize umwanya, Imana nayo yari ifite uburyo nayo iri kugenda imutegura. Ntabwo tumutezeho cyane gato, ariko byari ngombwa. Uyu Wolfred yemeraga ukuri kw'ingenzi kwerekeye kugaruka kwa Kristo, agerageza kubyigisha n'abandi. Ubwo Wolfred yemeraga ukuri kw'ingenzi kwerekeza kuza kwa Kristo kwa mbere, nk'umunyamibabaro kandi wamenyereye intimba, yanabonye ko ubuhanuzi buvuga mu mucyo umwe byo kugaruka kwe, afite ubutware n'ikuzo. Kandi ubwo yageragezaga kwerekeza bene wabo kuri Yesu w'i Nazareti, we Mesiya wasezeranywe, ndetse no kubamenyesha ibyo kuza kwe wa bwa mbere acishijwe bugufi, ndetse ari igitambo cy'ibyaha by'abantu, yanabigishaga ibyo kugaruka kwe ari umwami n'umucunguzi. Aha twabona ko uyu mugabo Wolfe, uko murabona imikurire yose, urabona igihe yabitangiye ari umwana, ariko none urabona urugero amaze kugeraho. Ari kwigisha none ko avuga ati, mwebwe muravuga ngo Mesiya umwanya muramutegereje, ariko ahubwo Yesaya 53 batwereka ko yagomba kuzaza ari umunyamibabaro, ariko ko n'ikindi gihe azagaruka, akazagaruka noneho haje mu cyubahiro cye nk'umwami w'abandi. Urumva ko ubwo butumwa n'ubundi na n'ubu ntabwo bwari bwumvikana mu mitwe ya benshi muri abo Bayahudi, na n'ubu ngubu usanga kuri iki gihe bavuga ngo bari cyategereje Mesiya wabo, barategereje Mesiya wabo. N'ubumva ko byose ari uburyo bw'ubuyobe ariko batari basobanukirwa. Wolfe yizeraga ko kuza kwa Kristo kwegereje, kandi uko yasobanuraga igihe cy'ubuhanuzi kwavugaga ko ukurimbuka gukomeye kuzabaho mu myaka mike gusa y'igihe cyavuzwe na Mirelle. Yavuga ko bizamugiye gito cyane ugereranyije n'igihe cyo Mirelle yabaga atangaza. Abamubazaga bahereye ku byanditswe bivuga ko ku byerekeranye n'umunsi cyangwa se igihe nta muntu n'umwe ubizi, kandi ko ntacyo abantu babasha kumenya ku byerekeranye no kwegereza k'uwo munsi. Wolfe yabasubizaga ati, umukiza wacu ntiyavuze ko ntawe uzamenya umunsi cyangwa igihe isaha yo kugaruka kwe. Niko umukiza yavuze. Mbese ntiyadusigiye ibimenyetso by'ibihe kugira ngo tubashe kumenya nibura ko igihe cyo kugaruka kwe cyegereje, nk'uko umuntu amenya ko igihe cy'impeshyi cyegereje arebeye ku buryo igiti cy'umutini kimera amababi. Nk'uko tubara muri Matayo 24 umurongo wa 32. Arongera akibaza ati, mbese ntidushobora kumenya iby'icyo gihe kandi umukiza ubwe yaratwihanangirije kudasoma gusa ubuhanuzi bwa Daniyeli no ahubwo dukwiriye no kubusobanukirwa, kandi ko muri ubwo buhanuzi bwa Daniyeli havuga ko amagambo yacyo ashyizweho ikimenyetso kugeza ku mperuka. Uko rero niko byari bimeze mu gihe cye, kandi ko benshi bazajarajara hirya no hino. Bishatse kuvuga mu gihe buraye ko bazitondera icyo gihe kandi bakagitekerezaho, ndetse nuko ubwenge
bwerekeranye n'iby'icyo gihe buzagwira. Daniyeli ku gice cya 12 umurongo wa 4. Ibyongera kuri ibi ntabwo umukiza wacu yavugaga ibi yashakaga kuvuga ko kwegereza kw'igihe kutazigera kumenyekana, ahubwo yavugaga ko umunsi n'isaha nyabyo nta muntu ubizi. Ntabwo tuzi isaha, ntabwo tuzi umunsi, ariko igihe cyo cyegereje, icyo gihe byo tuzagira dute? Tuzabibona. Avuga ko hari byinshi bizamenyekanira ku bimenyetso by'ibihe kugira ngo bidutere kwitegura ukugaruka kwe nk'uko Nowa yateguye inkuge. Urumva ubusobanuro yatangaga ni nabwo natwe turushaho guhamiriza abandi, tubereka ko nubwo bwose tutavuga ngo ni isaha igiye umunsi n'uyu, ariko igihe ibimenyetso bitwereka ko bari hafi, ibyo ngibyo byo biragaragara. Buri wese agomye kumenya gusoma ibyo bimenyetso by'ibihe, tukamenya aho igihe tugeze. Uyu Wolfe rero ntabwo numva ntabwo twamuvugaho byinshi, ariko reka nyuze akarongo gato ku kintu none yari afite ari gikomeye. Ni uko uyu Wolfe nanone yazengurutse mu bihugu byinshi bitari byarateye imbere, byarangwagamo ubugome, atarinzwe n'ubutegetsi ubwo ari bwo bwose bwo mu Burayi, akihanganira imiruho myinshi yahuraga nayo, kandi yabaga akikijwe na byinshi biteye akaga. Yarakubiswe kandi yicishwa inzara, agurishwa nk'imbata, kandi yaciriwe urwo gupfa inshuro 3. Yagiye yibasirwa n'abambuzi, kandi rimwe na rimwe yagiye agera ubwo yenda gupfa azize inyota. Aya magambo muri kwebasomera abamenyereye ibi byigwa, aho tujya twiga mu makuba ya Yakobo, batubwira ko abantu bazanyura mu bihe nk'ibi ngibyo nabo bagomba kuzaba ari abantu bashobora kuba bihanganira inzara, inyota, ibintu biruhije nk'ibi ngibi, ariko byose nta impamvu Imana ibishima ko ibyo bibaho, ibyo bituma ari byo gutuma ukwizera kwacu kurushaho gushikama. Mu munsi umwe yacujwe ibyo yari afite byose, maze asigara agomba kugenda ibirometero byinshi cyane n'amaguru mu misozi nta nkweto, anyagirwa n'urubura, kandi ibirenge bye bitambaye inkweto, bigagazwa no kugenda ku butaka butwikirijwe n'urubura. Aba mu bihugu biba mu neje biza mu rubura, cyangwa se n'abataba muri bihugu biba mu rubura, yenda no mu bindi bihugu hirya hino, yenda hari igihe bamurize kubona ukuntu amahindu, icyo twita urubuye rwaguye, amahindu ukuntu aba akonje. Noneho hano mu bihugu bibamo urubura, muzi ukuntu inkweto abantu baba bambaye ko ari inkweto zibazi, cyangwa n'imyenda umuntu aba yambaye ukuntu bimeze. Noneho murebe ukuntu uyu mugabo we ukuntu yari amerewe icyo gihe. Mbese yari ari kumwe n'andi, yabaga ari kugenda wenyine, nta batavuga ngo hari umuntu nishingikirijeho n'iki, ngo arakubiswa agize ate, ariko kubera ko yari afite uwo yizeye we. Ahangaha mbona ibyanditswe bw'abantu wenda tuba tutabirebesha amaso, ariko ngo ngerageza kwikureba niba yuko hari n'abamarika babaga bagenda bamufashe bamusigase, avuga ati humura komera, yumva akomeye koko, yumva natajegazizwa n'ubwo bamukoraga byose. Icyo nishatse kugira ngo ngere ahangaha nawe iyi experience y'uyu mugabo, imibereho yabayeho, uburyo ndagira ngo ibi bintu byo tubishyire mu natwe biriya mibereho ya mirere n'uyu mugabo Joseph Wolfe. Urabona we yabitangiye ari umwana, ndagira ngo hari icyo twese biri kutwigisha, haba twaba turi abana, twaba turi abasore,
aho twaba turi hose, urugero rwose twaba turiho, Imana yaduhagurutsa kandi ikaduha gufata umugambi muzima w'ubuzima bwacu. Ntabwo reka amagambo ariko rero ndumva ntayasimbuka cyane. Batwa ko imbere y'ubugome Wolfe yiringiraga uburinzi bw'Imana gusa. Ntabwo mbasomera mwashobora kubireba mu ntambara ikomeye ku gice cya kuri paje ya 366 mwabona aya magambo ukuntu uwo mugabo yagumye kubaho. Riko tuvuga ngo uko niko yakomeje kwihangana aya amagambo reka yabasomere ko mwese ndizera ko yenda bamwe gitamo yasoma umunsi. Ubu baratubwira ngo ubwo bamugiraga inama yo kutishora mu bantu, ubwo abantu bamugiraga inama yo kutishora mu bantu buzuye ubugome kandi b'abanyamahane adafite intwaro. Wolfe yababwiye ko afite intwaro arizo isengesho, ishyaka rya Kristo n'ibyiringiro ko afashwa na Kristo. Isengesho n'ishyaka rya Kristo n'ibyiringiro ko afashwa na Kristo. Yaravuze ati ikindi kandi nuzuje umutima wanjye urukundo nkunda Imana na bagenzi banjye, kandi mfite Bibiliya mu ntoki zanjye. Aho yajyaga hose yagendanaga Bibiliya iri mu rurimi rw'Igiheburayo n'indi yo mu Cyongereza. Yavuze kuri rumwe mu ngendo ze ziheruka ati nakomezaga kugumana ni Bibiliya irambuye mu ntoki zanjye, numvaga imbaraga zanjye ziri muri Bibiliya kandi ko ubushobozi bwayo bugomba kunkomeza. Uko niko yakomeje kwihangana mu miruho ye kugeza ubwo ubutumwa buvuga iby'urubanza bugeze ahantu henshi hatuwe ku isi. Yakwirakwije ijambo ry'Imana mu Bayahudi, Abanyaturukiya, Abaperesi, Abahindu mu Buhinde ndetse n'andi mahanga n'amoko menshi, ari nako yajyaga hose yagendanaga abwiriza iby'ubwami bwa Mesiya bugiye gushingwa. Ngaho bene data murumva imibereho y'umugabo. Ubwo tubonye ko mu bantu nabo batangiye umurimo hari uwo Wolfe, abandi yo ntabwo mbatindaho ndagenda banyuraho gusa. Hari abandi babwiriza butumwa nanone aho yagendaga agera, hari aho yageze agasanga nko muri bihugu muri Yemeni, hano none hageze ahitwa za Bokara, asanga Abarabu bo muri Yemeni bafite igitabo cyitwa Sera kivuga ibyo kugaruka kwa Kristo. Urumva ko nitwa dutsiko twabaga turi hirya cyane, ariko bo noneho bo bakaba baravugaga ko kandi bari biteze ko Kristo ashobora kugaruka mu mwaka w'1840. Urumva ko hari n'abandi none yagiye abonana nabo. Ntabwo byose nabasomera, mwazasoma mwazakomeza ari musoma kiriya gitabo cy'intambara ikomeye kuri paji ya 367, aho no muzayibona aho bazabivuga bisobanura neza. Ntabwo mbitindaho mureke. Hari abandi none yahageze ngo asanga hari akatsiko k'abantu none bari ahitwa Taritare, babona none hari abantu basanzwe bafite imyizerere y'uko yumva ko Kristo agomba kuzagaruka. Bari kubona no bakabumva ko bagagaruka mu 1844. None ikindi none ubwo tubona ko ngo ubutumwa none bwashoboye kugera mu Bwongereza mu ntangiriro z'umwaka we mu 1826. Nibwo ko tuvuze mu mwaka w'1826 birerewe. Twibuke ko yatangiye kubwiriza muri 31. Aha tuwe mu 1826 mbere imyaka 5 mbere yuko Mirera atangira kwigisha ngo n'ubutumwa bwo kugaruka kwa Kristo
bwatangiye kubwirizwa mu Bwongereza. Mu Bwongereza ubwo butumwa ntibwashinze imizi nko muri Amerika. Igihe nyacyo cyo kugaruka kwa Kristo ntikigishijwe abantu muri rusange, ariko babamazaga cyane ukuri gukomeye kuvuga ibyo kugaruka kwa Kristo kwegereje, aje afite ubutware n'ikuzo. Ariko ahangaha urumva ko bahitaga bavuga ko gusa ari hafi kugaruka, ariko ntabwo babitsindagiraga cyane nk'uko muri Amerika Miller yari yarabigezeho. Kandi ibi ntibabyigishaga mu bitandukanye n'itorero n'abanze kwifatanya naryo gusa. Umwanditsi w'umwongereza witwa Murray Brock yavuze ko ababwirizabutumwa bageze kuri 700, ababwirizabutumwa bageze kuri 700 bo mu itorero ry'Abangirikani babwirizaga ubwo butumwa bwiza bw'ubwami. Ubutumwa bwavugaga uwo mwaka w'1844 nk'igihe cyo kugaruka k'Umukiza bwabwirijwe nanone no mu Bwongereza hose. Ibitabo by'Abadiventiste biturutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika byakwirakwijwe ahantu henshi. Ibitabo n'ibinyamakuru bivuga iby'iyo ngingo bitangira gucapwa mu Bwongereza mu mwaka w'1842. Ngo muri iyo myaka yose hamaze gutambuka imyaka 16 yose. Ubwo butumwa buri kubwirizwa hano no mu mwaka w'1842. Uwitwaga Robert Winter wari umwongereza wari warakiriye ukwizera kw'Abadiventiste muri Amerika, yagarutse mu gihugu cy'Ubwongereza yavukiyemo kugira ngo ahavuge ubutumwa bwo kugaruka k'Umukiza. Abantu benshi bafatanyije nawe muri uwo murimo, maze ubutumwa buvuga iby'urubanza buvugwa mu bice bitandukanye by'Ubwongereza. Numva ko mu Bwongereza hose noneho ubutumwa burahageze, barahazengurutse. Mwabyo mwazabisomera no mu ntambara ikomeye igice kuri page ya 368 ku isura yawe ya mbere. Ubwo ndavuga ikinyarwanda nibyo kwabwira. Mu gihana nanone cya Amerika y'Amajyepfo hari uwitwa Le Prêtre, uyu mupadiri w'umugaturika w'umujesuite witwa Lacunza. Uyu mupretre nawe amateka ye ntabwo nyabasomera ahangaha gutya yose, ariko nawe imibereho ye niyo itwereka ko nawe yari afite ubushake bwo gushaka gusobanukirwa n'ijambo ry'Imana. Ntabwo yigisha ariko ngo yari yabibwiwe, ahubwo nawe n'ibyo yiboneye mu ijambo ry'Imana atangira kubitangaza. Uwo nguwo yakoze umurimo mu gihande cya Amerika y'Amajyepfo. Noneho muri Amerika Latine, twavuga muri Amerika Latine, ariko noneho kubwo yagutinya guhohoterwa n'ibihano bishobora kumugeraho bivuye i Roma, we noneho yego yahisemo yihimba izina yitwa Rabbi Ben Ezra, ari ukuvuga ngo noneho yita ko ari Umuyahudi wahindutse, ariko ubundi bwo we ni umunyesipanyol, n'umunyesipanyol. Ntabwo bitindaho byegeye cyane, ni uko gusa muri ibyo bihe none yakoraga mu bintu bitabo cye mu mwaka w'1825. Ibyo bitabo yaranditse kuri ubwo byerekeye n'ugaruka kwa Kristo, nabyo byashoboye kugera mu Bwongereza, nabyo bigira umumaro mu gutambutsa umurimo muri icyo gihande. Hari uwundi witwa Pasiteri Benger. Nguyu nawe we ni umupasiteri w'umuruteriyani wabaga hano mu Budage. Uwo nguwo nawe yagize inyandiko nyinshi cyane, ntabwo ngira mbisoma, mwazabigisomera mu ntambara ikomeye kuri page ya 369. Noneho we agira nawe ubushake bwo kuko ariga nawe rwose aracukumbura ibyanditswe, agenda bwo ndetse atangira kugenda abona agenda agaragaza agera kuri kiriya kintu cyo kugaruka kwa Kristo. Nawe noneho agera ubwo
atangira kwigisha abantu uko bakomeza. Noneho ikindi ni uko inyandiko ze nanone ngo zagize umumaro mu mizo ya mbere. Bamwe mu bizera bagiye mu Burusiya maze bahashinga amatsinda yabo magari, barahatura. None na n'ubu kwizera ko Kristo ari hafi kugaruka biracyafitwe n'amatorero y'Abadage abarizwa muri icyo gihugu cy'Uburusiya. Noneho Benche amanawe ubwo butumwa bwe n'ibyo yasezeraga n'aho matsinda, no haboneka amatsinda bamwe bagenda bajya mu Burusiya, baragenda ko bahakira amatsinda akomeye nanone akomeza ibyo byizera. Dufite nanone witwa François Louis Gossen. Uyu nguyu nawe ni umupasiteri w'umureforme. Iyo tuvuga abareforme tuba tuvuga ba Luther, ba Calvin n'abazwingli, abo ngabo bose bari mu zimwe, abo bose bangaga inyigisho z'i Roma. Uyu rero François Louis Gossen we yakoze umurimo hano mu Bufaransa, akora noneho no mu Busuwisi, ariko nawe imikorere ye nawe yagize nawe yaranje ariga rwose, nari byicukumburira aricukura byanditswe, nawe agera ku mwanzuro yuko abona ko Kristo rwose ari hafi kugaruka. Noneho kugira ngo ashobore kubyigisha, warareba ati nindamuka ngiye kubyigisha abantu bakuru ntabwo binyorohera, bizanyorohera yenda bazahita barwanya, batazashaka kubyanga. Wemwe yahisemo kwinyurira ku bana, atangira kwigishiriza abana. Avuga ati abana noneho bo abana niba bari kubyumva bazashobora kubyumva, abo bantu bakuru bose bazavuga gute ko batashobora kubyumva ko ibyo atari gute. Ubwo buryo bwaramuhiriye koko. Aba noneho kuri iryo yanyura kuri iryo tsinda ry'abana, abana bariga barasobanukirwa, bamaze gusobanukirwa naho n'abakuru nabo bagera ubwo baza kugera ubwo bakurikira, kuko umurimo Imana irawuhira nabwo ubutumwa burakwira. Icyo nta byinshi mwazasoma kuri paji yaho ya 370, intambara ikomeye 370, muzabonaho ibyerekeranye n'uyu Gossen, François Louis Gossen, ukuntu yashoboye gukora umurimo nyine muri hano mu Bufaransa no muri Geneve, ukuntu yabashoboye kuba mu Busuwisi, ukuntu yashoboye hose gukora umurimo muri ibi bihande bitandukanye. Undi nanone navuga, ntabwo mutindaho cyane, namwe muzagumye mu myicukumburo bwanyu, Gossen ntabwo mutindaho cyane, ahubwo ikintu nuko nanone n'ukuntu ubutumwa nanone bwagezwe muri Scandinavie, le pays Scandinave, muri bihugu bya Scandinavia, aho ikibazo kugira ngo ubutumwa bugereyo, ubutumwa kwa Kristo bwamamajwe no muri igihugu cya Scandinavia, kandi burakundwa cyane. Abantu benshi barakanguwe, bava mu byo bibwiraga ko ari umutekano, badafite icyo bitayeho, maze batura ibyaha byabo kandi barabireka, basaba imbabazi mu izina rya Kristo. Ariko abayobozi b'itorero, murebe noneho rero, ariko rero abayobozi b'itorero ku rwego rw'igihugu barwanya ibiri gukorwa, maze bitewe n'ububasha bwabo, bamwe mu babwirizaga ubwo butumwa bashyirwa muri za gereza. Ahantu henshi aho babwiriza ubutumwa bwo kugaruka kwa Kristo bagiye bacecekeshwa. Muri ubwo buryo Imana yanejejwe no kohereza ubutumwa mu buryo bw'igitangaza, ibinyujije ku bana bato. Amen. Kubera ko bari batarageza mu myaka y'ubukuru, itegeko rya leta ntiryashoboraga kubabuza kuvuga ubutumwa, bityo barabareka bavuga nta nkomyi. Iki kintu nacyo kidutangaze kandi twumve ko
Imana ifite uburyo bwose, ifite inzira nyinshi. Ntabwo bari kubwiriza ubutumwa, babandi bagomye ko babakuru ayo matorero bagomye, aho kugira ngo ahubwo nabo bavuge bati kuko ni byiza, reka yenda natwe tubashyigikire uwo murimo w'Imana urushaho kujya mbere. Ariko bagize bate? bo baravuze ati aba bantu bari kwigisha ibyo ngibyo, reka duhaguruke tubarwanye, dukoreshe n'imbaraga zacu dufite, ahubwo tubakirishe mu nzu z'imbohe. Ariko ngo Imana yanejejwe no kohereza ubutumwa mu buryo butangaje, maze ikoresha abana bari bavuga ubwo butumwa. Sinzi niba ibi bintu aricyo byaba bitwibutsa mu mateka yabayeho, sinzi icyo byaba bitwibutsa. Ariko mbere gatoya yuko kugira ngo mwereke icyo byaba bitwibutsa, ndagira ngo mbaze mberekana no kuri karita ku bari kubikira kuri ariko reka icyo biriya bintu bitubwira byerekeranye n'uko abana batoya. Ndagira ngo twibuke amagambo ari muri Matayo igice cyaho cya 21 ku murongo wa 8 kugera kuri 16 kugera kuri 16. Hari amagambo akomeye ariko reka nyasome. Icyo gihe uko byari mwibuke ko ubwo Kristo yaragiye Yerusalemu ahetswe n'icyara cy'indogobe, bamwe abitwa ngo nabo n'abitorero icyo gihe, ubwo navuga abafarisayo bose bamurwanyaga, bangaga ko ubutumwa bwe butambuka. Bamwe baravuze bati cecekesha abantu bo kudusakuriza n'ibiki. Aravuga ati rero ati niyo mwabacecekesha ati n'amabuye yavuga. Ariko nicyo cyakozwe cy'uko ngo abana ahubwo icyo gihe ngo bari kwamamaza ishimwe rya Kristo, bari kugenda rya Kristo bavuga ati Hoziyana Hoziyana, hahirwa uje mu izina ry'umwami Yesu. Ayo mabiri nanone ndagira ngo Muhammad atamabwire ko nta kintu kimwe kijya gitungura Imana. Ibi kandi byose ngo byarabayeho kugira ngo twebwe ubwacu tubiyiga ubungubu bijye birushaho kudufasha kandi bidukomeze. Nuko ngo biriya byose nanone nibi byose nk'ibi byari byarabayeho, bwari uburyo kugira ngo yerekane ko nanone ubwo butumwa n'ubundi niyo mwashaka kubuhagarika, ahubwo n'abana nabo bazagira bate, bazavuga muri iryo shimwe bazaritangaza. Reka twumve uko batubwira ko amagambo byagenze. Nuko Matayo igice cya 21 ku gice cyaho cya 21 ku murongo wa 7 batubwira ko abigishwa donc bazana indogobe n'iyayo, baziteguraho imyenda yabo, ayicaraho. Haza rubanda rwinshi, abenshi muri bo basasa imyenda yabo mu nzira, abandi baca amashami y'ibiti bayasasa mu nzira. Itara ry'abantu bamushagaye barangurura bati Hoziyana mwene Dawidi, hahirwa uje mu izina ry'Uwiteka, Hoziyana abantu, Hoziyana ahasumba hose. Ageze i Yerusalemu, ab'umurwa ab'umurwa bose barashika, baraza bati uriya ninde? Barasika bati uriya ninde? Barabasubiza bati ni umuhanuzi Yesu w'i Nazareti y'i Galilaya. Nuko Yesu yinjira mu rusengero rw'Imana, yirukanamo abaruguriragamo bose, yubika ameza y'abavunjaga ifeza n'intebe z'abaguraga inuma. Arababwira ati byanditswe ngo inzu yanjye izitwa inzu yo gusengerwamo, ariko mwebwe mwayihinduye isenga ry'abambuzi.
nuko impumyi n'ibirema bamusanga mu rusengero arabakiza. Ariko abatambyi bakuru n'abanditsi babonye ibitangaza akoze n'abana bavugiye mu rusengero amajwi arenga bati Hoziyana mwene Dawidi, bararakara. Baramubaza bati, aho urumva ibyaba bavuga? Yesu arabasubiza ati, ye, nimwari mwasoma ngo mu kanwa k'abana bato n'abonka wabonyemo ishimwe ritagira inenge? Arabasiga asohoka mu murwa ajya i Betaniya ararayo. Ngaha rero bene data, ibi ngibi ubutumwa muri Skandinaviya ngibi icyo byari biri guhura nabyo, nuko Imana yari ishimye yuko ahubwo noneho nishimwe nk'uko kigiye Kristo ajya kugenda, kuko kiriya gihe nicyo cyari gihe cya nyuma, ariko noneho yarashimye yuko bigenda bite, yuko n'abana nabo bavuga ishimwe rye. Yarashimye ko abana nabo bavuga ishimwe rye, kugira ngo amahanga yose, twebwe turi kubibona ubu cyangwa turi kubyiga ubu ngubu, tubihuza neza tukavuga tuti Mana ushimwe koko ijambo ryawe burya rifite igihe cyaryo kandi rifite uburyo bariteguye. Twebwe nk'abana b'abantu hari ibyo tutasobanukirwa, ariko nk'ibingibi n'ikindi gihe tweretse kuntu uriya murimo Imana yari yahagurukiye muri kiriya gihe koko wari uri kuri gahunda y'Imana. Nuko rero bene data, reka ndangirize kuri iyi karita nari mberetse, ukuntu ni mu buryo bwo kugira ngo dusoza twongere twibukiranye uko ubwo butumwa bwari bimeze. Ahantu tubona hambere nuko Mireri ari we wari utangiye ubutumwa hariya muri Amerika. Noneho twabonye yuko uyu nguyu Yosefu Wolf yakoze umurimo muri ibihande bitandukanye cyane hano mu bihugu bya Aziya, ndetse agera no muri za Egiputa, amanuka za Yemeni, agera no muri za Irani, arazenguruka hose, no mu Buhinde agerayo, arazenguruka no muri Afurika arahazenguruka, akora umurimo ndetse ahantu hakomeye cyane. Muri ibi bihande byose urumva ko Imana yari yahagurukiye umurimo muri kiriya gihande. Haza kuza nanone uyu mupadiri twabonye w'Umwesipanyole, Lakunza nawe akora umurimo muri Amerika y'Amajyepfo. Twaje kubona nanone n'undi Pasiteri Benje w'Umudage wo mu Butaliyani, nawe wakoze umurimo, noneho abo yigisha n'ibyo bitabo yakoreshaga byo yigisha byose, akagera ubwo noneho ayohereza noneho n'abantu bakagera ubwo bagikora amatsinda mu bihugu byo mu Burusiya, kugira ngo none ubutumwa nabo bugereyo. Twaje kubona nanone yuko hari uyu François Louis Gossen, nawe w'umupasiteri wari hano mu Busuwisi, wakoze umurimo nawe hano mu Bufaransa, akora umurimo mu Busuwisi. Nawe akaba yarakanguye abantu benshi cyane, abereka ibyo kugaruka kwa Kristo ko kwegereje. Noneho umwanya twari turangirije, twabonye nanone ko no mu Bwongereza hari uyu Robert Winter wahageze nanone avuye muri Amerika, amaze gusobanukirwa n'ubutumwa. Ariko mbere yaho twabonye ko nanone umwaka w'igihumbi 826 ubutumwa bwari bwaratangiye kwigishwayo. Ubwo ni ukuvuga ngo imyaka 5 mbere y'uko Mireri atangira kwigisha. Noneho twabonye nanone yuko mu gihugu mu bihugu bya Skandinave
none ubwo abantu bo baraga ari kwigisha babyishimiye ari byinshi, noneho ubwo abayobozi b'itorero ryaho barahaguruka ahubwo barabarwanya umurimo nk'uwo mwiza w'ubugorozi wo kugira ngo abantu bitegure kugaruka kwa Kristo. Ariko noneho Imana ishima iki? Ishima yuko noneho ngo abana batoya nk'uko bayiririmbiraga bagiye bavuga ati hozana basingiza Kristo, n'ahanga abana batoya bo kuko amategeko atabarebaga, abo bana batoya bashobora gukora umurimo muri cya gihugu cya Scandinavia, muri ibihugu by'Abaskandinavi. Ubwo Burayi bw'Amajyaruguru biri kuvuga za ibihugu by'Uburayi bw'Amajyaruguru, nibwo niho za Scandinavia, niho aho ngaho abana bigisha bari bari kubwiriza ubutumwa. Ntabwo rero twagumya kugenda tujya kure, gusa icyo twagomba kubona aha ngaha ni uko twaba tubonye yuko ubutumwa nk'ubu ngubu, nk'uko nawe twabinongeye mbigarutseho, ni uko ubutumwa bwa marayika wa mbere ni ubutumwa bugomba gukwira isi yose. Ariko noneho ni ukugira ngo twabonye ko ibyahishuwe kiriya gice cya 14 umurongo wa 6 n'uwa 7 ubwo Imana muhimbaza ku gihe cyo gucira urubanza gisoye. Ubwo butumwa bwagombaga gutera none ububyutse ku isi hose, noneho kandi noneho ubwo byahura noneho n'abiriya Daniel nawe yari yize buriya butumwa Daniel bwa Daniel igice cya 8 umurongo wa 14 utwereka ko ngo amahanga nyuma y'imyaka 2300 kuri azagaruka bose. Murabona ko ubwo butumwa bugenda buhuriza ku ki? Burahuriza ku gihe cya nyuma cyari kigeze. Gukora uko intekerezo z'abantu zari zongeye kugarurwa kugira ngo abantu bose bongere batekereze yuko igihe cyawe cya nyuma cyegereje. Ubu rero nibyo mu gihe turi kureba aho tugeze aha ngaha, ni uko turi kugenda natwe tugana muri iki gihe cya nyuma. Imana none ikaba ifite ukuntu nanone igenda ikora umurimo ihagurutsa abantu hirya hino. Ndagira ngo bamwe rero mugerageze gutekereza hano muri iki bihe turimo, murabona ukuntu abantu bamwe hirya hino bari kugenda bahaguruka bakagenda bagarura abantu ku ijambo ry'Imana, bakabagarura ku byanditswe. Ariko nashima ko none byarushaho kwimvikwa, ahubwo aho kugira ngo noneho abantu bakora amatsinda noneho ngo bongere bifatira abantu, bongere babigisha ibyabo, aho kugira ngo bohereze abantu ku ijambo ry'Imana ngo bicukumburire, ugasanga noneho hagiye kuba cya kintu none cyo kugira ngo abantu none bongere bamere nk'uko bari imbere, nta kihindutse, ahubwo ari izindi nyigisho none zidahuje n'ukuri bari kwigishwa. Ibyo ntacyo byaba bimaze. Ahantu aho mbivuga gutya ni ukugira ngo abayobozi b'amatsinda dufite hirya hino icyo kintu bagitekerezeho. Abo bayobozi b'imitwe cyane cyane bavuga ngo y'ivugurura n'ubugorozi cyangwa n'ibindi, nabo bongere bagaruka ku ijambo ry'Imana, barebe niba ibyo bigisha koko bihuye n'ijambo ry'Imana. Cyane cyane nongera gutunga urutoki ku byahishuwe 18 biri gutera urujijo mu bantu hirya hino, kuko igihe ikibazo biriya byose kandi iyo biba gutyo ndetse n'urujijo rukaza, ikibazo kivutse ni uko ntabwo noneho twebwe natwe bizera twagize umugambi mwiza nk'uriya wabaye nk'uriya mwana Joseph Wolf, ngo noneho natwe twishakire, aho kugira ngo tuvuge ngo turi gukurikira ibyo ababyeyi bacu batwigiye bavuze, cyangwa se turi gukurikira ibyo mu idini ryacu bigisha. Oya, reba neza, urebe neza niba ibyo wemera bifite bihuye n'ijambo ry'Imana. Igihe tuzagira imikorere nk'iyo ngiyo cyangwa imyumvire imeze gutyo, niba itorero ry'Imana rishobora kuzungwa n'ubumwe, rishobora kujya mu bumwe, ubwo bumwe nanone bigatuma hataba urujijo, ahubwo abantu bakabwirwa ijambo ry'Imana uko riri. Bonereho nibutse cyangwa hari ibyo nigize kubwira bamwe, mbereka ko hari bimwe twagiye twigisha bitarihuye n'ukuri. Kimwe muri byo cyari cyo kuvuga ngo twebwe Imana yahagurukije kugira ngo tuzenguruke tubwire amahanga yose yuko ari twebwe, kandi ndetse wanareba nuko ari ubutumwa Imana bavuga bati bahagurukikanye n'ubuhe, ubutumwa ntibugaragare, ahubwo ugasanga nabwo ni byiza ko haba icyo kintu cyo kukanguka, nk'uko natwe tubona iyo mitwe yose yari hirya hino muri biriya kiragiye cya Mirere, ko abantu Imana yarahagurukije hirya hino. Ariko noneho ubutumwa nyabwo tuzabibona mu biri imbere. Ubutumwa nyabwo
bwari bubikijwe mirere, abandi nubwo bwose babereka ko ari ikintu cyo gikanguka gihari, nubwo iryo kanguka ryabwo rihari, ariko hari ahantu nyuma bagomba kuzagira bati bagomba kuzerekeza intekerezo. Izo mpamvu ubutumwa bwa marayika batatu, marayika wa kabiri na wa gatatu, tuzarushaho kugenda tubibona ukuntu byagiye, ukuntu biriya shyanga, ukuntu biriya byose byabaga byarateguwe n'Imana, ntacyo twabihinduraho. Twebwe tugomba gukurikira gahunda y'Imana uko yayitanze. Nizo mpamvu ntabwo navuga ngo yenda se ngo guhamagarira umuntu kuva mu byaha nibyo ni ubutumwa bwa marayika wa mbere, ariko none icyo ugomba gukurikiraho ni iki? Ubutumwa bwa marayika wa kabiri. Mbese uri kugira umucyo Imana itanga iri kuduha muri iki gihe ko turimo, ni ikintu cyo kwisuzuma, n'ikintu cyo kugira ngo turebe ahantu duhagaze, kuko umurimo wo koherezwa ukorerwa mu ijambo ry'Imana, ntabwo aribyo tubyihimbira. Nk'uko nabibabwiye, tuzayibona neza, uretse benshi muzagenda mubona yenda ahantu yenda hari mutari mwaragiye musobanukirwa, ariko ibyo ntabwo ari Imana ntabwo ituziza yuko hari ibyo hari ibyo tutazi, ahubwo icyo tuzamo nuko ari byo twamenye tubyirengagiza, nuko twahawe umucyo twakugenderamo. Ibyo ari byo turushaho gufata intekerezo zacu no gushaka guhindukira kugira ngo tugende uko bikwiriye. Nuko rero bene data, Imana igumye kuba hafi yawe kandi igumye twezereza hamwe mu ijambo ryayo. Ndangirije kuri aha ngaha kandi basaba kugira ngo aho muri hirya hino mugire ishyaka namwe n'ubushake bwo kugira ngo dushobore gusobanukirwa. Mureke rero duhe Imana icyubahiro, tuyishimira yuko yatuyoboye muri iki kigwa, kugira ngo n'ubutaha nabwo tuzashobore kugenda uko bikwiriye. Nibyo basabira mu izina ry'Umwami wacu Yesu, amen. Turagushima data Mana yacu, turagushima kubw'ibyiza n'uburinzi bukomeye bubana natwe, turagushima kubw'amakanya duhaye ibi byigwa data, ushimye ko dusangira. Turagusaba kugira ngo data bigire umumaro mu mitima yacu, uduhe Mwami kugira ishyaka no gukunda ibyawe, kugira ngo buri wese ndetse yivomera amazi y'ubugingo, adategereje ko hari umujya kure mudahera ndetse n'umuhangu nayanywa, ahubwo buri wese najye kwivomo, aza kwegera Kristo, twigire ku birenge byawe. Twese Mwami duhazwe nawe, buri wese koko yigirire ishyaka, igire ibivumbikisho bizatuma ashobora gushikama no mu biri imbere. Ngwino data tujye imbere, uyobore itorero ryawe muri rusange, ugumye kutwereka inzira yo gukiranuka, utuyobore mu mucyo wo mu gihe cya nyuma, uduha data kugira ngo dusobanukirwe n'ubutumwa bwa nyuma buheruka, umuburo wa nyuma uheruka. Uduhe natwe Mwami gushikama uko bikwiriye. Turagusaba kukwinginga, turasabira bariya bose bari mu mpande zitandukanye z'isi, bafata umwanya wo gushaka no gusobanukirwa data, ubegere abo bigishiriza mu izina ry'Umwami wacu Yesu. Tugushimira kandi tugusaba ngo tube hafi, amen. Mwebwe mwese aho muri mu mpande zitandukanye, ndabashimira. Ubwo naho butaha tuzongera turebe aho ikigwa kizagiye iyo bizakurikira, kuko tugeze kuri turi kubona ubwo bubyutse bwabaye, ariko nyuma y'ububyutse mbere ko tuzajya gutangira ubutumwa bw'amarayika wa kabiri, niba dukurikirana neza ibyerekeranye n'ukuntu umurimo w'ubugorozi intambwe unyuramo. Murabona ko hakiri izindi ntambwe zikiri imbere, ntabwo twari twagera abona intambwe ku buryo amahame shingiro y'ubutumwa bwari batwaye ntabwo twayabonaho. Ngo hasigaye nyuma turebe n'ukuntu nanone Satani azahaguruka nawe akarwanya, kugira ngo mbese habeho na rya shungurwa rya mbere rigomba kuba ku gihe cy'ubutumwa bw'amarayika wa mbere, ngo bamwe bemere ubutumwa cyangwa se abandi babwange kuhabwa mu kubishungurwa. Noneho ngo abemeye ubutumwa bakaba aribo bazagiterana intambwe na Kristo kwinjira mu ntambwe y'ubutumwa bw'amarayika wa kabiri. Imana rero igumye kubaba hafi kandi igumye kubakomeza, mugira ishyaka ryo gukunda ibyayo nk'uko twabibonye kuri urugero rwa Wolf.
Joseph Wolfe nk'urugero none twabonye rwa Mirere n'abariya bandi bose barakunza twabonye n'abariya bose ba Benjeri na Goseni bose bagize ishyaka rikomeye cyane ryo gukunda umurimo wayo. Natwe mureke rero tugire ishyaka kandi buri wese muri icyo tuzi tubishyire ibikorwa tubwire n'abandi tubaburire. Ngaho rero mugire ibihe byiza naho gutaha.